Mbwira, ndi kukubaza, uvuye he? Ningukubita urushyi rumwe, tumbwira akazi usigaye ufite. Madamu, mbwira, uvuye mu kahe kazi? Nta n'isoni, wararambura ukuboko ugiye kunkubita. Njye ndajya kugukubita uka Akubitwa. Ndajya kugukubita ukamfata akaboko. Mana yanjye, mbabarira umve imbere, mbabarira umve imbere pe. Uva mu kazi, ku buryo ujya mu kazi ugiye gushaka amafaranga ikosho, nkabwirirwa nkageza naho ngeze saa 1 ntari narya, sibyo? None wowe uri kurusha uburakari, nta n'isoni. Hari undi muntu mvunikira? Urazamura n'urushyi ugiye no kunkubita. Si wowe mvunikira. Hejuru ya za nshoreke wirirwana nawe ku kabari, sibyo? Amafaranga ntuhembwa ngo uyazane hano mu rugo, ahubwo 200,000 udaherutse gufata muri banki ari hehe? Ntabwo iriya nshoreke yo ku kabari yayatwaye? 200,000 njyewe? Hari Ahubwo umwete. ninde wakubwiye ayo magambo? Niba uyafite, ngaho yamye. Aba hano mwiriwe? Turabashaka. Ndamubwira. Muraho neza? Yego. Ntabwo munzi? Ntabwo munzi? Ko ndi inshuti y'umugabo wawe ra? Nta mukuru nari nkuzaniye. Ubu ngubu mvuye mu kiyede, uri kumva? Twaba turi kumwe. Ariko ndatashye, we hari ahandi ahitiye. Ahitiye ese uko amasaha yari ageze yo guhaha, akaba atanyohereje n'iposho, ubu koko ubu arabona biri Posho bugende? Uraribona saa 9 z'ijoro. Saa 9 z'ijoro? Wenda naraba yasaguye. Kubera ko suzi wa mugore bita Rosine. Rosine? Ushobora kuba utamuzi. Rosine? Yamukuyemo ibyo desi. Rosine? Ibihumbi. Ubona ku kabari se? Bari gusangira ejo bundi, naramubonye, uri kumva? Twari turi kumwe, njye mpita nitahira, ubwo ndamusiga. Ariko Rosine yaje ambwira ko amukuyemo ayo desi. Desa? Amafaranga twari twafashe ni ukuri ya crédit, none se? Umugabo wawe ntabwo umuzi. Nese? Karundura. Yeah? Karundura, ndabasiganye na Rosine. N'ubu bari kumwe se? Noneho yari ari kumwe na Josiane, ubwo agiye kubajyaho baba babiri. Urebye ukuntu nabwiye abageze n'aya masaha ya saa 12 n'ararya ubu se, arabona ari gutanga Wiriwe ikosa hano saa wenyine? Cyane. Ejo sinzajya mu kazi. Ejo sinzajyayo. Tuzajya Ariko nzajyayo kubera ko Tuzajya mu kazi se, ushatse kuvuga iki? Ubwo nyine hari ukundi kuntu nari mbitekereje, kubera umugabo wawe ni indaya buriya. Ngo ni indaya? Ndabizi neza. Ngo ni iki? Aha. Noneho urugo narwihambiriyemo kenshi koko, Jack, nagorwa, ariko uyu munsi ubwo sinshobora kubyihanganira. Ubwo Nujya no ngubwo. kumubona, umubwire ko ari busange nahambiriye, mutegereje ku muhanda ngo ampe itike nimanukire. Nuko binameze kandi Waguha ubwo itike se za hariya mu buduriro? Iki? Uri kumva, niho ntuye ariko. Ntizamubudurira? Niwe utuye se, wowe nkaza gukora iki? Ubwo ngubwo nibyo narinje kukubwira, ubwo muraza kuvuga. Oya, genda, amakuru nayo yarahagije, ariko barasanga nazinze natanzaga ku muryango, ndabika ni ukuri kw'Imana. Ubwo ngubwo muragira uko mubigenza, ndigendeye. Genda, genda. Josiane arazakubwira ubwo ngubwo natazana umwana. Ubu koko ndanze, kuko umugabo arananiye kweri, ariko Jack ntagorwa nibyo washatse nabi, ariko nabi ngiye guhambira nitahe. Chérie, ko ndeba uri ukinze, uri uhagaze inyuma y'urugi, uvuye? Ah, rata ndi kubibona. Okay, mva hano mu rugo, nawe ukagenda ukajya mu kazi, nanjye ngiye mu kazi. Okay, mbwira akazi usigaye warabonye nabizi. Mbwira, ndi kukubaza, uvuye he? Ningukubita urushyi rumwe, tumbwira akazi usigaye ufite. Madamu, mbwira, uvuye mu kahe kazi? Nta n'isoni, wararambura ukuboko ugiye kunkubita. Njye ndajya kugukubita uka Akubitwa. Ndajya kugukubita ukamfata akaboko. Mana yanjye, mbabarira umve imbere, mbabarira umve imbere pe. Okay, gambwira akazi Ubundi uvuyemo. Warashatse cyangwa washatse ziriya nshoreke? Naragushatse, ntabwo wanshatse. Mbwira akazi Ziriya uvuyemo. nshoreke se, ziriya nshoreke mwirirwana mu Inyi. Reka nigende. Abahanga Ujya mwiriwe. he? Reka ni mbabarira. Ujya he? Mbabarira, reka nigendere nitahire mu Abaha mwiriwe. Ahubwo wamye. Se bite ko mbona muri kurwana? Maze abantu nabo bagahengera umuntu agiye kwita ku bibazo by'ingo zabo, bakabyivangamo. Byagenda Ngo nkawe gute se? uvuye he? Mbese ko muri guteza umutekano muke? Mbere yuko baburetse wa mugabo, baburetse manze mbaze uyu mugore. Uri kuvuga ngo ugiye? Ngiye mu rugo. Ujya kugira ute? Ndavuze ngo ndatashye, kandi mereza itike twumvikane. Ase Ayo muvugire nza si kure hasi, cyane, muvugire hasi. mbereza itike Uzi ko muri yonyine kuvuga pe. umudugudu wose mwawuteruye? Wowe uri umudugudu wowe. Oya, muri kubutera, muri kwangana umutekano, muri guteza Wa umutekano mugabo. muke. Mvane mu rugo. Ese byagenze gute? Ntabwo ari Ko mbona ibintu Ariko se byagenze. mwaba Ku buryo uva mu kazi, ku buryo ujya mu kazi ujya gushaka amafaranga ikosho, nkabwirirwa nkageza naho ngeze saa moya ntari narya, sibyo? None wowe uri kurusha uburakari nta n'isoni. Hari undi muntu mvunikira? Urazamura n'urushyi ugiye no kunkubita. Si wowe mvunikira? Hejuru ya za nshoreke wirirwana nawe ku kabari, sibyo? Amafaranga ntuhembwa ngo uyazane hano mu rugo, ahubwo 200,000 udaherutse gufata muri banki ari hehe? Ntabwo iriya nshoreke yo ku kabari yayatwaye? 200,000 njyewe? Hari Ahubwo ukwete. ninde wakubwiye ayo magambo? Niba uyafite ngaho yamye. Mugabo, reka nkubwire, ni ukuri kwimana, reka nkubwire, abantu benshi bihutira gushaka ariko batazi ibibera mu ngo. Ubu ngubu uyu mugore, mvuye mu kazi, navuye mu kazi, nagiye mu kazi mu gitondo, ngeze hano musanga ku rugi, nangiye kumubaza ukuntu byagenze, akazi asigaye yarabonye, duhuriye hano ku rugi, sinzi ahantu yari agiye. Reka Ndi yumve kumubaza impande zombi. aho avuye. Reka Uri yumve kumva? impande zombi. Arazumva, nta Reka kibazo. yumve impande zombi. Ako se, Ngaho rekeraho. niba umaze wabimbwiye basi ukagenda neza, Mugabo, utankinjije uburaya Mugabo, koko. Mba nakuhagize, urabizi ko akazi ko mu rugo kavuna, sibyo? Buriya we yibwira ngo aba yagiye mu kazi, akagira ngo twebwe tuba tuhasigaye twicaye. Ariko se Jack yari Araza wakoze? akambara umwenda ufuze, arara ahantu heza hasa neza, arya mva iyo yohereje posho araza akarya neza, nkagerageza amafaranga make aba yamaye ntarya nabi, sibyo? Ariko ajya mu gitondo, yagiye mu kazi mu gitondo, asigaye nta n'igihumbi asize hano muri uru rugo. Ibyo akubwira ni Ariko ntunguwe no kubona inshuti ye bakorana mu kazi, umuyedi wiwe, kuko uyu ni umufundi, umuyedi we bakorana, araje arambwiye ngo amafaranga yose yahembwe bose bari bamaze ukwezi, ko bakorera ukwezi, amafaranga yose bamuhembye bayashyize ku nshoreke ye yo ku kabari hariya hirya. Nibyo aje akambwira. None ubu ngewe mbonye nta kindi kintu nakora, kwihangana narabikoze pe bihagije, ubu ndatashye ntagire n'ikindi kintu amubwira. Ni ukuri kw'Imana, Mureke mbabwire rero, ndarambiwe. mureke mbabwire. Ndarambiwe. Yego, urarambiwe birumvikana, ariko mureke mbabwire, ibyo wavuze nabyumvise, n'ibyo nabyumvise, ariko Reka mu nkubwire by'ukuri mugabo, babureka. Ndakwinginze, banza unyumve, uko do uko ngana uku nguku sindatinyuka kumuca inyuma. Utarongorana. Izina ry'Imana, Jack, njye nanyuzwe nawe wenyine, nagukuye iwanyu nkureba, bariya bose uri kuvuga n'abo bantu. None se arakubeshya? Ariko Ntacyo. None yashareke uwo mugabo ngo w'inshuti yiwe yaraje arambwira ngo namubwiye arasanga nagiye, yaraje aba arambwiye ngo itike ngo iri bukuzane, ngo niba ngo ari hehe atuye ngo ndayiguhereza, sinzi ahantu yambwiye ngo atuye, ngo cyangwa Atuye ngo mu Kadurira, uriya muyede wanjye. Ngo mukadurira, ngo cyangwa ngo Ngo aragira ate? azasange hano. Ngo aragira ate? Okay, Ngo mureke azasange mbabwire. hano. Mureke mbabwire. Aho kibera ikigoryi. Ibyanyu Aho nabyumvise kibera mwese. ikigoryi. Ceceka nyine. Bivuze yuko hari umuntu wazanye utugambo, ushobora kuba hari umuntu wazanye utugambo akabacomekaga. Urumva yanavuze ngo umusange iki ngaha aha, ariko utekereje neza urumva aho ngaho nta kintu kirimo cy'utugambo. Kuki utagira ubwenge gute? Kuki udatekereza neza? Simbura. Kuki mwumva amabwire? Kuki mwumva amabwire? Mwirirwanaga, ariko yambwiye ubundi Kuki mwumva wagira ngo amabwire? mugenze gute? Reka nkubwire ikintu kizima gihari, uri kumva? Uwo ngo washobora bateranyaga, mwihorere, fata igikapu usubira mu Nyine nari nzu, narakaye. mwimere neza uko Nyine mubanye nari neza. narakaye, ariko mbabarira. Oya, mujye mubana neza ariko. Mugabo, uyu mugore ni ikigoryi, muramubwira. Oya, nyine. Ajya areka kumva amabwire y'abandi bantu, akanga kubyumva. Kuva nabo ntabwo Mwaba ntabwo mwibaniye neza muri umuryango mwiza ubanye neza, simukanye kwita ku magambo y'abantu, kandi mugende muna simwongeye gusakuza. Uringijwe mugabo, urakoze, ni ukuri nta muntu n'umwe wabona twishimye ngo abyishimire. Ntabwo nari mbizi, chéri, mbabarira abantu. Rwanda kubabariye, ntukajye wumva amabwire wa gicucu we. Jabiranya.